Bagabo barabona rero uko yibye inyama akaregwa ibwami. Bukeye umugore arongera abwira umugabo we ati: "Noneho ndashaka ibihumyo." Bagabo barabona ati: "Ibyo nabyo ntibizangora rwose, hariya mu kabande bijya bihapfa." Umugabo arakumanukira no mu kabande, aragenda arabyica yuzuza igitebo arataha. Mu nzira ahura n'abagabo bari bakurikiye inka yabo yibwe. Abagabo baramufata, babwira abagabo barabona bati: "Wa mugabo we, aho si wowe watwibiye inka?" Bagabo barabona ati: "Si njye rwose, niviriye kwica ibihumyo. Ahubwo nture maze murebe." Barareba basanga ari inyama yikoreye, we azi ko ari ibihumyo yari yikoreye. Bagabo barabona akubise inyama amaso arumirwa, ati: "Ahubwo nimuze njye kubereka aho nishe ibihumyo." Baragenda, bahageze basanga amaraso n'amayezi n'amahembe y'inka yabo, bajya kumurega ibwami. Umwami atumira abagabo barabona, ageze ibwami ariyereka, yiyereka asanga umwami, amugeze iruhande ajya ejuru amukubita urushyi, arongera arataraka araza arapfukama, nawe ngo akomye yombi akora mu jisho ry'umwami. Umwami ati: "Nimumufate mumwice." Bagabo barabona afashamo ariruka, bamwirukaho arabasiga. Bamwe ngo uko yagahunze, bagabo barabona aza guca ku rugo, arahamagara ati: "Yemwe bene urugo, nimumfungurire ndapfuye, mbatekerereze n'ibyago nagize." Urwo rugo rwari urwa nyina w'umwami. Bagabo barabona yari yakoze mu jisho, hanyuma bamuha inkongoro ebyiri z'amata aragotomera, arangije ababwira ibye. Atararangiza ngo nkoze urutoki mu jisho ry'umwami, nyina w'umwami abwira abagaragu be bati: "Nibamwice." Bagabo barabona ariruka, abandi bamwirukaho. Bagitirimuka bumva ngo urugo rwa nyina w'umwami rurahiye, basubira inyuma biruka bajya kuruzimya, undi abacika atyo arataha. Abandi ngo mu nzira aza guhura n'abari bagiye guhamba umukobwa w'inkumi, arabakurikira barajyana. Bageze aho bajya guhamba, bafata abagabo barabona bamukingirana mu muvumo maze n'umukobwa wapfuye. Nuko bumaze kwira haza umurozi n'ibintu akubitisha uwapfuye, agira ngo azure umukobwa kandi amutunge. Umurozi amaze kumuzura, bagabo barabona ayora uburozi aramwica, arangije ajyana umukobwa amushyira se. Se abonye umwana we arishima cyane, amushyingira abagabo barabona wamukijije umurozi.